Nkuye nikuburira koko. Sha yewe, ni njye wabyaye, ariko ibintu ndaza kubifatira imyanzuro. Ubu mu kanya ndasoza gukubura, njye kwikorera agataro ngo kugira ngo bakunde barye. Bimaze kundambira, ariko nyine nakundi none sinagira. Umuntu abyara nabi, ashaka nabi, akabyara nabi. Nk'ubu koko amaherezo y'ubu buzima ni ayahe? Ubundi si ubu nzahukana nshaje ngo bimare iki? Mpe kurwaza rwaza, nakundi. Mama! Mama twe n'amahiri wa mbwa we y'umukobwa, ubu nkwiye kubyuka nkubura mwabyukiye hano mugenda mujya kuzerera. Ubu izi ni isaha zo Wabaye uretse ukumva ibyo mva nkubwira. imbere, kabwirwa ubusa, mva imbere. Basi uretse nkubwire ibyo nshaka kubwira. Uzi wa mukobwa wo kwa Donata? Umva, mama we yaragiye amugurira imyenda myiza. Uzi imyenda afite? Hari ikanzu nabonye mu isoko, nanjye ndumva nshaka yuko uzayingurira. Ubwo se ni igiki nawe ndi kuguca umweyo, amazi wavomye, umwenda wameshe, ni igiki nawe ndi kuguca? Ubundi iyo muza munsaba amakanzu, munsaba ibiki, mama ubona hano mu nzu harimo iki? Nuko reba mama, reba igihe twahereye tuyigishesha. Ngewe buriya ngewe n'igishesho kintera n'inzoka. Buriya wagenda nkaganiriza mama, tukareba ko twagura basi wenda n'ibyo bintu n'uwo muceri, hari icyo ubu ngubu byaba bitwaye. Reka njye kureba mama mbimuganirize. Mama, njye ntabwo nshaka kongera kurya igishesho, igishesho ngewe kintera inzoka. Basi wenda tuze kujya kugura umuceri. Urumva ushaka kurya umuceri? Cyane rwose. Ureba igihe twahereye tugigisheshanya, uzi ko n'igisheshanyo ariko gitera inzoka, mama. Ubu nakumenaho aya mazi. Ese ma, dukeneye Ubu ariko kurya nakumenaho ibirayi. Ubundi iyo muza mumbaza ngo kurya ibirayi, kurya imiceri, kurya ibiki, iswo ahari ntabwo muhazi. Ese ureba igihe Genda ubwire siko reba mva igihe imbere. twahereye tugigisheshanya, ubu uzi ko Toka tudakeneye mva imbere, genda ujya ibirayi. kubaza siko ntukageza kubaza Dukeneye ubusa. Fasha igenda. Niba ari ibyana nabyaye, niba ari ibigoryi, ibintu biraza ise biramureba aho yicaye nawe ni umuvuna muheto, ararindagira inzoga zaramurangije, noneho byaje bikajya kubwira se ngo birebe ko ariko bimukuru, bikaza bimbaza ubusa. Ubu se biba bibona njye ndiho imirimo y'aha ntigiye kuzangira ingaruzamuheto n'ibyandangira, rero bikaza bimbwira ubusa. Hari na kimwe kiba cyamfashije no koza ibyombo byo muri iki gitondo. Eh, mama, ko numva witonganya, byagenze bite? Ubu nawe aya niyo masaha ubyukiye, nawe uje kuntera umwaku nka mwene nyoko. Mama, ko warakaye, byakugendekeye bite? Mbabarewe ntumbwire ubusa, kuko ndumva umutwe watakaye, nta kindi kintu nshaka kumva rwose, mumbabarire. Nese mama, banza unyumve nyine. Mwumva iki? Ku ishuri nyine banyirukanye, barashaka amafaranga ya Amafaranga y'iki? Kuri kuvuga gake ntabyumva, nk'amafaranga y'iki? Amafaranga y'ibiryo, ibiryo turya buri munsi. Wajya ujya kurya umuswa se cyangwa ukarya umuriro? Ariko se mama, ubwo ngubwo ko numva uri kuntura ibibazo byawe, ubwo urumva njye nzishyura? Njye ntabwo nababyaye ndi njyenyine. Ikindi, nta kinyendaro nigeze nzana muri uru rugo. Genda ubwire siko ngura aho yicaye. Ako mama, we wajya ushyira mu gaciro. Ubu papa wishwe n'inzoga niwe None njye mama muri kumbwira ngo nyakurehe, mubona hari ahantu nkora? Ngareba papa. Ubu se papa wamubwira ikibazo cyawe akacyumva? Ariko byibuze wowe umuntu yapfa kukubwira ukabyumva. Mama, Umva rero dushaka nkubwire. amafaranga y'ishuri. Umva manze nkubwire. Se wavuye ku ishuri ejo wasanze hano twaraye dutetse? Ntabwo mwaburaye. N'udusheshanyo twarimo, iswa ntiyadufasha akaturya. Utugore twari mu nzu ntiyatwibye akajya kutunywera. None si ubwo muza munkura ibibazo? Ibyo ngibyo ntabwo N'ibyo mfite mbyumva, hano mu rugo njye bigiye ndashaka kunsaza. amafaranga. Muragira ngo nzabigenze? Ishuri Urivemo ujye banyirukanye. wicara ujye guhinga bubyizi. Kuki? Cyangwa haguruka, haguruka. Ngo iki? Genda. Mama, do ibyo ngibyo byumve. Genda ubwire so ngo urebe aho yicaye. Ntabwo nshobora kureka ishuri. Ubireke, twese ko tutize ntabwo turi abantu, ntabwo nababyaye. Si mu gikoni nta biryo birimo ra? Yaba yewe, ukuntu aba abyutse yayura nk'umuntu uhinguye abandi! Imirimo yatwishe, turi kunaganuka, twabuze uko tubigenza, nawe aribambuye nk'umwami. Ariko sha, ibyo bizashira, ndaza kuzaguha isomo. Mbona numva witukagura inzara yotse se ko muri iki gikoni nta kintu kirimo ra? Ariko wa mugabo we, manze nkubaze, ariko narashatse, Ariko ariko nararushye, ariko naragendesheje. Oya, Murandebe. ibyo ngibyo mubiretse. Abana ku ishuri umwe bamwirukanye, undi ngo yewe ngo yabonye niba ari amakanzu, niba ari iki, abandi barayurira mu buriri nawe. Nawe uri aho n'ubukwe murimo urakomba amasafuriya n'ubundi, ariko uyu ni umugabo ni iki? Si uku ni ugushaka, ariko ndaje muhitamo ngirwa mugabo, kuko ibi bimaze kundambira. Ngiye kuguha isomo ku buryo uzabibwira n'abantu mu mateka. Nta naba nkoroye neza. Erererererere, mbese ni uku Urandebera ikigo cy'umugore baku, mana yanjye sha, mana.